Kandi iyi mirongo yose ivuga ko twahawe ijuru, it is clear, ni ukuri kw'ijambo ry'Imana ndetse n'ubuntu bwa Kirisito, ni n'impano y'Imana, kandi tuzajya mu ijuru. Mujya mwumva abavugabutumwa utari umwe, batari babiri, babwiriza rwose ubona afite ibyiringiro byo kuzajya mu ijuru ari mu isi. Nanjye ndabifite. Bibiliya impa ijuru, irambwira ngo umuntu uri muri Kirisito Yesu aba ahindutse icyaremwe gishya, ndetse ibya kera biba bishize. Kandi ikavuga ngo iyo tugenda, imitima yacu iba itaducira urubanza, ndetse umwuka w'Imana agahamanya n'umwuka uri muri twebwe yuko turi abana b'Imana. Kandi iyo tubaye abana b'Imana, ijuru rihita riba mu rugo, kuko Yesu ajyayo yaravuze ngo: "Ngiye kubategurira hanyu kugira ngo aho mba namwe mubeyo." Icyo rero nicyo yavuze: "Atunesha nzamuha kwicarana nanjye nk'uko nanjye nanesheje nkicarana na Data." Kwitondera amategeko, ntukibe na ntukice na ntugasambane, ibyo bintu ntibitanga ibyiringiro by'ijuru. N'ubundi umuntu aguma mu bwoba bw'uko atazabona Imana. Niko byagendekeye uyu mutunzi, niko byagendekeye Nikodemu, niko byagendekeye Pawulo cyangwa se Sawuli. Ariko bamaze kwizera Kirisito, Pawulo amaze kwizera Kirisito yaravuze ati: "Noneho meze nk'ibisukwa ku gicaniro, narwanye intambara nziza, narinze ibyo kwizera, ubu ngubu igisigaye mbikiwe ikamba ry'ubugingo buhoraho, iry'Imana yasezeranije abayikunda." Ibyo bintu Pawulo ntabwo yabivuze yageze mu ijuru, nta nubwo yabivuze amaze gupfa, yabivuze ari mu mubiri. Cyokora yari ashaje, ariko yari akiri mu mubiri, afite ibyiringiro by'ijuru. Yarabikuye hehe? Umunsi akubitana na Yesu ari mu nzira y'i Damasiko, yamukubise urumuri, Pawulo arahuma pe. Burya yibwiraga ko areba, kumbi ni impumyi. Pawulo ahumye, aho yahumukiye amaso ye yarebye Kirisito, yasobanukiwe Kirisito. N'icyo ngicyo dushatse kuvuga ni uguhindurwa n'Imana. Biragukwiriye kubyarwa ubwa kabiri, ukava mu gukiranuka kuzanwa n'amategeko, kuko uko nguko kudatanga ibyiringiro by'ijuru. Umusore w'umutunzi ntikwamuhaye ibyiringiro by'ijuru, nanjye nkigufite ntikwabimpaye, kandi abantu benshi naho bari. Ariko turabasaba cyane mu mbaraga n'imbabazi z'Imana ngo mubyarwe ubwa kabiri, mubyarwe n'amazi n'umwuka, ariko kwizera Yesu Kirisito nk'umwami n'umukiza, ariko guhindurwa n'Imana mu buryo bw'umwuka binyuze mu kwizera Kirisito. Are you born again?